celeste ngo bubakanga makunga ngama website abarenzi kuza kureba boss yapfuye re film mugore ahita kubitana kanu re film mugore avayo kuri etage ya 15 dore ukuntu umwana yimanukira mama we kwa film nayizanye ariko mugore n'umwicanyi ubeshe umugabo we ngakora muri von sanga umugabo n'umwicanyi ubeshe umugore we ngafite company y'ubwubatsi nyagasani kandi bamaranye imyaka 5 umugore gatana ukaje uvuga ati mama bebe buri yari itonda kumubona kumbe n'umwicanyi mama bebe yaratashye vuye kwica abantu arihisha umugabo watamenye ko ari umwicanyi kumbe n'umugabo arabimuhisha nawe n'umwicanyi Shiri kwa waje nakumva umugore nawe yambara impeta siko nari nakumvisha ita kura y'umwenda umugabo atamubona yambaye imyenda nk'iyindaya I got lucky yana nagize amahirwe uyu munsi bahise baza hakunino tu nubahita bajya gusura ahandi hantu bagenda baseka wagira ngo ni abantu bazima kumbe n'abicanye bari abantu umuturanyi ubona ari umugore n'umugabo ubona ari abana beza n'abicanye namwe mwabana ngo muri kurana filime n'ababyeyi banyu wabona uwo mama wawe uwo mukecuru ubona ujye uvuga ati mukecuru aba yagiye gusenga ku kiliziya cya muri korali n'abicanyi bica abantu bakaza wabikeye kutese abakecuru ko mbona barakaye ese bano bari kwica abantu bose ababyeyi nk'abandi ntago ari we navuge do kabuyaje hano n'umugore we mu miryango y'abandi kumwe amafamiye asura n'ubu